This is us. Uyu ni jyewe nawe. Kristo yaraducunguye. Atuvana iwacu. Araducungura. Aducungura Imana Data wa twese. Twaracunguwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Amaraso. Ayo maraso ni ikimenyetso kitiriho. Ni amaraso adutemba, ni amaraso adutwikiriye. Ari ku mitima yacu. Ari kuri twebwe n'abana bacu, n'abadukomokaho n'abazabakomokaho ingoma ibihumbi kugeza Kristo agarutse. Nta mpamvu yo kugira ubwoba rero. Haleluya, twaracunguwe. Igiciro kinini cyane, twacungujwe n'amaraso y'igiciro cyinshi. Amaraso ya Yesu Kristo yaducunguje, araducungura mu miryango yacu, araducungura, aratugura. Twari aba Satani, twari abo mu mwijima, twari abo kurimbuka, twari abo gupfa. Ariko Kristo arebye abona birakwiriye yuko mu miryango yawe, yuko mu muryango wawe, yuko haleluya aho ukomoka, haleluya, abona ko bikwiriye yuko wacunguzwa aya maraso y'igiciro, ugacungurwa, ukavana mu miryango, atuvana mu miryango yacu, atuvana mu ndimi zose zo mu isi no mu moko yose no mu mahanga yose, aducunguje amaraso ye. Haleluya. Oh, haleluya, kugira ngo aduhindurire Imana ye yo cyangwa Imana yacu kuba abami n'abatambyi kandi tuzima mu isi. Yes, this is who we are. Victorious in the name of Jesus. Victorious. Ukurwanya abarwanya Imana ikurimo. Ukwanga abayanga umwuka w'Imana ukurimo. Ugutoteza abatoteza umwuka w'Imana ukurimo. Iyo Mana izirwanirira. Imbaraga ziruta izindi zizahamira izindi. Abakonikoni bo kwa Farawo n'abapfumu bakoze ibimenyetso. Nabo inkoni zabo zihinduka inzoka. Iya Aroni na Mose irazimira. Izo kwa Farawo ziramirwa. Farawo nawe agumye gukurikirana ubwoko bw'Abisiraheli, nawe yaguye mu nyanja itukura, we n'ingabo ze n'amafarashi ye, n'amafarashi ye n'ingabo ze n'intwaro ze zose mu nyanja itukura. Ariko hari inyanja itukura kurenza inyanja itukura. Farawo nawe agumye gukurikirana ubwoko bw'Abisiraheli, nawe yaguye mu nyanja itukura, we n'ingabo ze n'amafarashi ye, n'amafarashi ye n'ingabo ze n'intwaro ze zose mu nyanja itukura. Ariko hari inyanja itukura kurenza inyanja itukura. Ni inyanja, n'uruzi rw'amaraso yavuye muri Yesu Kristo ku musaraba. Iyo nyanja itukura abanzi bacu bagomba kugwa mu byanze bikunze mu izina rya Yesu. Ariko twebwe b'iki gihe tuzi ko abanzi bacu atari abambaye umubiri n'amaraso, ahubwo ni forces na powers zibakoresha. So let us forgive our enemy. Reka tubabarire abanzi bacu kuko nabo sibo. May God bless you. Imana iguhe umugisha, Imana ikubake muri aka kanya, Imana ikurwanirire abanzi bawe mu ruzi rw'inyanja y'amaraso yavuye ku musaraba wa Yesu Kristo. Intama y'Imana yatambiwe kuducungura. Yes, intama y'Imana yatambiwe kuducungura jye nawe. Kandi umuntu ugihumeka ugifite umwuka w'abazima ni candidate wo gucungurwa. May God bless you forever.